بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من النار بل نامبر دو تانجي جزينا رجاء الله سبحانه وتعالى دو تانجي دو شيمير الله سبحانه وتعالى بسنجي زور جو سيد نيبجي نيوي الله نيو سينغو مكورة تبانجي كان يجويني كياري كيو كيو سي تو مصابا يكو يهون دا غزا مهورو نمي يشايكون هو ايمان محمد صلى الله عليه وسلم ونابي وي نبا صحابة أما نيشوري وي نبا اندي بو سباكو مجيغو كوري كريون زيراكو زاجزاكو موسو يميروكا دو سبا الله سبحانه وتعالى يكوناتكو يدو شرامورا بانقابو بيزا اللهم آمين mukuri amagambo meza kuruta ayandi ni amagambo ya allasubhanahu ta'ala ndetse kandi umuyoboro mwiza wageze abantu kwa allah ni umuyoboro twazaniwe n'umwimana muhammadina wa salamu alayhi wa salamu kandi ubuzima bwiza ni ukugendera ku mategeko yatuzaniye n'umuyoboro we naho ubuzima bubi ni ukwadura no guhimba mu idini kubera yuko ibyaduka n'ibihimbano aho bijyana ubizanye ni mu buyobe kandi ubuyobe nabwo aho bujyanye ubuzanye nawe ni mu muriro dusaba allasubhanahu ta'ala yuko aturinda umuriro allahma limna ma ynfna wnfna bma lmtna wzdn ilma wl ln shnn kuh wla tkina il nfusn trf in y allah turagusabako waduha ubumenyi udufitiye akamaro ndetse kandi nibyo twamenye ya allah uduhe ko byatugirira akamaro ya rab utwongerera ubumenyi ya allah tugusaba yko wadutunganyiriza ibyacu byose n'ubuzima tubamo bwa buri munsi

turatangirana na mukadima ye kwanza ijambo ry'ibanze yatangiranye na ryo mu gitabo cye mukadima turagenda tuyisobanura kuzageza aho izarangirira yatangije ijambo bismi ra heranane kubera ko iri jambo ritabaruruka ni ijambo rituma umuntu abona baraka ndetse kandi iri ni ijambo ryagaragaye mu nzandiko z'intumamwiyimana muhammadin wa salamu alayhi wa salamu intumamwiyamani yabaga yandikiye abami yatangizaga bismi

ni n'umugenzi mwiza ku umuntu wese wanditse igitabo cy'idini ko iyo ugiye gutangira kwandika atangiza bismillahi rirahmanirahem bisobanuye ngo abitari u bismillahi ntangije izina rya r rrahananirahem rra niwe rrahananirahem rra ni ibisobanuye ngo we nyiri impuwe zigera ku biremwa byose yarebye hanyuma we nyiri impuwe yageneye yabemera abamwemera gusa yaba ari hano ku isi ndetse n'ejo ku munsi w'inkwiruka مقدمة كانوا سي إنترودكشن إجان بوري يبانزي شيخ بقلم العلامة الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي نكو فوق أنغو مقدمة كانوا سي نجان بوري يبانزي يتانجي جي كو كرم كانوا سي رجان نا الشيخ عبد الرحمن من ناصر السعدي رحمه الله إيماني مجرر موي أكتب جي وهي تشتمل على صفوة عقيدة أهل السنة وخلاصتها المستمدة من الكتاب wasonna muri make iyi intodakishoni cyangwa se iri jambo ry'ibanze icyo tuzarebamo cyane cyane yashyizemo ni imisingi isukutse itavangiye iranga abo bita ahri rusonna wa rya benshi bakunze kumva abantu bitwa ahri rusonna ariko rya mahariko ntibamenya abo bantu niba ntoki tuzagenda rero turebera hamwe ahri rusonna ni gatsiko kemera gute ese waba ukarimo cyangwa ntukarimo kubera ko kukabamo ntabwo bihagije kubivuga ku rurimi gusa yuko ukarimo ahubwo hari ubuzima bukuranga kugira ngo nawe witwe kuri muri aherusuna wa rjama aha bisobanuye ngo ni abantu basuna abakunzi basuna turi kumwe wa rjama kandi ni n'abantu bari kumwe ni n'abantu bakorera hamwe aherusuna wa rjama ni bantu ki tuzagenda rero tubiga muri iyi introdakishoni cyangwa se muri iri jambo ryibanze sheke yatangije sheke atangira avuga ati alhamdurira ahangaha niho amagambo yatangirira yatangiye nawe ashimira allah akavuga ngo na ahmaduhu wanasita allah turamushimira turamushimira wanasita tunamusaba inkunga turamushimira tunamusaba inkunga wanasita tunamusaba imbabazi tunamusaba imbabazi wanatubu ubu tunamugarukira tumwicuzaho wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati amalina ndetse kandi ngo twikinze kuri allah wa ta'ala turinde ibibi by'imitima yacu aturinde ibibi inabi y'imitima yacu ndetse n'ibikorwa bibi imana ibidushyire kure byacu dushobora gukora hanyuma akomeza avuga ngo man yahdillahu wa Allah allah wa ta'ala yoboye fala mudila lah ntaho ushobora kumuyobya uwo allah ayoboye akamugeza ku nzira y'ukuri nta wamuyobya wa maniyoburire ni uwo allah ayobeje fana hadiyara nta wamuyobora hari abantu bajya bakunda kwibaza ariko ko gute bavuga ngo imana iyobeje imana irayobya noneho igisubizo cyabyo ni ikihe mbere na mbere icyo umuntu agomba kumenya nta muntu n'umwe imana izahana ataragezweho n'ubutumwa ahubwo hano uvugwa ni wa wundi wagezweho n'ubutumwa imana yamwoherereje ubutumwa yabwumvise yinangiye yanze kumva ubutumwa bw'imana uku kuyoba kwe yihitiramo biba biri mu rugendo ry'imana n'ubundi byarusange yuko n'ubundi azayoba ariko yohereje intumwa warayisuzugura twe akazi kacu rero ni ukubaha intumwa z'imana no kumva Imana idushakaho ntabwo ari ukwishyiramo mind set cyangwa ibitekerezo bivuga biti niba imana yaranyandikiye kuyoba n'ubundi nzayoba oya icyo dushinzwe ni ugukora ibyiza no kumvira intumwa z'imana niyo mpamvu imana ivuga ati wa makumyabiri na mirongo irindwi hata na ba hatarasura amatinni dushobora kuzahana uwo ari we wese tutabanje kumwoherereza intumwa wa imin umatinni ira kane yafihanavira munyazimu ati nta umma nta gurupe n'imwe y'abantu babaye uretse yuko bagezweho n'umuburirizi ubatinyishe ibihano by'imana wlad arsalna fi kuli umati rasula an ibudu llaha wajtanibu tarut munyezimbweati mukuri twohereje muri buri uma muri buri muryango wabantu intumwa kugira bategeke usena imana imwe nokuekakunanya imana ako niko kazi kintumwa zimana zose zaehakia lialika ahanose uzumva bavuze bati niuwimana iyobeje imana iyobya gute munyuze ingaraguhe reza intumwa ikwigishe wiyisuzugura uyobe ibyo byose bigaruke mu rugendo ry'imana kuko nta na kimwe kiba uretse ko imana yacyanditse ariko twa icyo dushinzwe ni gukora ibyiza ntabwo ari ukujya gutekereza ngo imana niba yaranditse ko nzayoba nzayoba hanyuma shekharahemahumwa agakomeza avuga ngo alifu mwanditsi w'igitabo avuga ngo washahedu ara iraha irirabwa ndanahamya kandi mukuri ko nta wundi usengwa mukuri uretse allah wahidahura sharikara ntabangikanywa n'icyo ari cyo cyose وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هن يكون محمد أرو مانا، ويمانا أكمن ويمانا يوني مقدمة تقول سني جامب شيخ أتاعيرني نرجع مريج جتاو هني ما رفعن وأما بعده يوم يبي ينجيبه فقد سبق أن كتبنا تعليقا لطيفا في في موضوعات كتاب التوحيد لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب قدس الله روحه فحصل فيه نفع ومعونة للمشتغلين ومساعدة للمعلمين لما فيه من التفصيلات النافعة مع الوضوح التام الشيخ المؤلف رحمه الله ومعالجة الوجهة ومعالجة الوجهة ابن ناصر السعدي رحمه الله رفقتي أتي مبهب جداً بوثيت قوان لتسي زمني تعليقات ku gitabo cya sheh muhamad bn abdlwahab aricyo gitabo kizwi nka kitabuthid ni igitabo cyanditswe numumenyi ukomeye cyane witwa muhammad ibn abdwhab ahimalahimana mirmwe amwitao ni mujadid lasr bitewe n'uburyo yarwanyije shirki no kwamagana no kwamagana hafati zabantu bashaka kuzaa ubuyobe cyane ahagaisatid amaza zidasanzwe hashekwa abdurahamani binasora saadirahema uzaratubwira ati kuri icyo gitabo cya sheke muhammad ibinadiruhab yanditse twagize icyo tugenda tuvuga kuri buri byo yagiye yandika muri icyo gitabo Twagize komanteri mantere tugikoraho zigiye zitandukanye kandi zagiriye akamaro benshi mu bagize gute mu bahaye umwanya icyo gitabo baragisoma yewe n'abarimu bigisha idini mu bice bitandukanye bagiye bagira gute bazibonaho akamaro kandi zabagiriye akamaro abarimu bagiye batandukanye aravuga ngo wa musa adatu n'irimuharirimenda nukuvuga ngo byafashije n'abarimu bigisha idini mu bice bigiye bita bitandukanye lima fihi min atafsilati nafia ma lwduhi tam kubera ko izo taaliqat cyangwa se izo komanteri yagiye ashyira kuri icyo gitabo cya shekh muhamad bin abdulwahab zari komanteri cyangwa se zari eh, byari bitekerezo byiza birimo ubumenyi ku rwego rwiza cyane kubera ko uyu mumenyi uyunyira iki gitabo tugiye kwiga ni umugabo w'umuhanga ku buryo nibitabobye miza yabyo aho bigiye bitandukania n'ibindi bitabo ni ibitabo akoresha amagambo yumvikana cyane masha llah ni umuntu ukunze kwandika mu bitabo bye akoresheje amagambo yumvikana cyane kandi amagambo meza rwose ajya mu mutwe mu matwi aratubwira ngo tubia bitaba alimam thuma e, nafadat na, nusha maa kathrat talaba aleih ati

at-tawhid nikugango byabaye ngombwa ko asohora iyi risala turi kume baislam cyangwa se si e, aka gatabo gatoya ariko aka gatabo agatangiza mukadima cyangwa se introduction ijambo ry'ibanze mukhtasara ry'insha muri make yagerageje guhinahina muri muri introduction aratubwira ngo tahtawi ala mujmalat aqa'idi ahli lsunna waljamaa muri iyi introduction yagerageje gushyiramo bimwe muri point z'ibanze cya y'ibintu by'ibanze kugira ngo murasobanukirwe mani hajyiye ahari risu ni natirwarijama ese abantu bitwa ahari risu na warijama ntibantuki bemera bate babayeho gute kugira ngo umuyisilamu agerageze kubisobanukirwa filo usuri wota wabiha fa akuru mu sitari na mbiri rra aha ngaha noneho yagiye gutangira kudusobanurira agiye gutangira kutwereka ishusho ye y'itsinda ryitwa ahiru sonati ni bantu iki no kugira ngo mu isi n'amasobanukirwa bo bantu agerageze kureba ese abo bantu bari kukuri cyangwa bari kubinyoma ese abo bantu bari ku isi cyangwa ntibari ku isi kuko wabashije kumenya aba bantu uburyo bemera bizanagufasha mu buzima bwawe no kumenya utari muri aka gatsiko ni ukuvuga ngo birazagushoboza kumenya imyitwarire y'umuntu uzagenda ubona kumenya tuyunguyu nguyu yanitamiye ashobora kuba ari muri firqa ya ahli sunati waljamaa cyangwa se wibereye muindii itandukanye iemere asuna wamaa i hh aimala yageragee ano kutwereka usul sul wtawabi kutwereka imisingi mikuru ya ahlsunati waljamaa n'ibikubiye muri iyo misingii n uminuna lah mberenambere ahlsuna

bakanemera w'imperuka swladar bakanemera igeno ibi ni niibibaanga khairihi wa sharrihi ryaba ari igeno ryiza cyangwa igeno ribi bararyemera fayshhaduna anna allaha huwa al, -rabbu al ilah al mabud bahamya yuko allah subhanahu wa ta'ala niyo mana y'ukuri isengwa by'ukuri iyo ni imyemereye ahlusunna waljamaa almunfaridu bikulli kamalin bakanemera yko allah subhana taala niwe wuzuye ibindi byose ntibyuzuye etse allah uzuye fayabudunah wadahu bakamusenga wenyine batamubanikanyije niy arico cyose mukhlisina lah din bakamusenga bamuharira ibikorwa byose bijanye namasengesho batamubangikanya n'i aricyo cyose bakavuga bati in allaha huwa a mu kuri allah subhanahu wa Taala ni we muremyi mu kuri allah ni we muremyi albariri turi kumwe mu kuri allah wa taala ni we muremyi ni nawe muhanzi niwe uhanga buri kimwe kiriho almusawuwiri ni nawe utanga ishusho ku biremwa byose munyazingu niwe ushushanya ibiremwa uburyo bizagira amashusho agiye atandukanye kandi amashusho abibereye arazika bakanemera ko allah ariwe utanga amafunguro kuri buri kiremwa cyose amui amani bakanemea ko allah subhanah wataala ariutanga ari nawe wima almudabiru lijamii umur bakanemea ko allah wa ta'ala ari uhinduranya buri kimwe cyose ngo gahunda zose uburyo zigenda zihindagurika byose bikorwa na allah subhanahu wa ta'ala iyo ni imyemerere ya wa inahu waljamaan du الموحد المقصود وكان يملك الله سبحانه وتعالى نيو ما انا اسنغوا مكوري ibiremwa byose bishaka وانه الاول وكان يملك الله سبحانه وتعالى ليو وامبيري الذي ليس قبله شيء وتاريجز اجيري تشامو الله ليو وامبيري وبايه وتاريجز اجيري تشيجيزا كيجيرا والآخر cyanwa se alakhir lisa badahu shai ndetse kandi ko allah subhanahu wa ta'ala niwe wa wanyuma uzahoraho ntakizabaho nyumaye iwe wame ntacyamubanirije niwe wanyuma ni gishobora kuza nyumaye aahi i sa fu sh bakanemea ko kuba cyagaragara yaae uaaataoagaagaaumuusha bai

وسيم سمري يا ان شاء الله تبارك وتعالى سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم